twongeye kugaruka mu kiganiro cy'isanamitima tumaze igihe tugezwaho na padiri mukuru wa paruwasi ya Nyamata, Padiri Nsengiyumva Emmanuel. Padiri mwiriwe neza. tubanze dusenge. Ni ibisanzwe ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Turagushimira Nyagasani kukiduhaye umwanya wo kugira ngo tubeho imbere yawe, tugushimira ibyo utugezaho umukiro wawe, tugusabira n'imbabazi aho tudatungana, ndetse nayo mpamvu twongera uyu munsi wo kubaho no kugira ngo ibidatunganye muri twe tubitunganye, maze turusheho kwakira uwo mukiro kandi ubuzima bwacu buguheshe ikuzo. Cyane cyane rero uduha imbaraga zo kugira ngo imitima yacu akenshi ishegeshwa n'icyaha ndetse n'ibikomere binyuranye bikanaba intambamye y'uwo mukiro wawe, udukize tubashe kukwakira kandi tukugeze ku bandi kubwa Yezu Kristo umwami wacu. Amen. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Murakoze Padiri. Dutangirira ikiganiro cyacu, tumaze igihe twiga dufite ibiganiro byinshi bimaze kuba 10 aho twagiye tureba isanamitima. Padiri yatugezaho uburyo bwo gukira ibikomere bitandukanye mu buryo butandukanye mu myaka itandukanye, ariko mu bice bya nyuma, mu biganiro bya nyuma twari tumaze igihe tureba ibikomere bya Jenoside yakorewe Abatutsi. Mbere rero yuko wenda ngira icyo mbivugaho, ndagira ngo mbanze dusubire mu magambo magufi ku biganiro tumaze iminsi dutanga, tuvugana, twakira ko iki nacyo ari kimwe muri ibyo biganiro byinjira mu isanamitima. Tukaba twari tugeze mu by'ukuri ku bikomere bya Jenoside yakorewe Abatutsi. Twifuje kuzana aba batangabuhamya kuko nibo nyigisho ikomeye, icya mbere y'ububi bwa muntu ahantu ushobora kugera, icya kabiri y'aho impuhwe z'Imana zishobora kugera, ariko nanone y'uburyo umuntu mu by'ukuri muri we atari mubi, ahubwo ko ikibi iyo agihaye umwanya gishobora kumuhindura mubi. Aho ngaho rero niho twabonye ko umuntu ashobora kuba mubi cyane koko akagera naho yica undi, ariko nanone yakwerekwa ikibi yakoze akaba yasaba imbabazi, agahinduka mwiza, akongera akabona ya shusho y'Imana. Mu by'ukuri abahamya babyo barahari, ni no kugira ngo imbabazi tuzavuga, kuko ni nacyo mpamvu twendaga kuzagera ku kiganiro cy'imbabazi. Icya mbere twumve ko zishoboka naho umuntu atakekaga rwose, ko umuntu yashobora kwica agasiga wapfuye, ariko nyuma mwazongera guhura ukamuha imbabazi. Icyo ni igikorwa cy'urukundo gikomeye cyane umuntu agereranya n'igikorwa cy'Imana cyo kongera kurema. Mbere yo gutangira, Padiri, mwatugezaho uyu mubyeyi mwazanye mukatubwira. Ngewe nk'uko musanzwe muzi, ndi Padiri Nsengiyumva Emmanuel, nkaba ndi Padiri mukuru wa Paruwasi Mwamikazi w'Intumwa. Hano ndi kumwe, ashobora kuvuga, ni umupfasoni Dorosera, akaba ari umwe mu bafashamyumvire. Tugira abafashamyumvire, tukagira n'ibiro bihoraho bishinzwe isanamitima muri paruwasi yacu, ariko akaba ari umunyamabanga w'ibyo biro uhoraho, ku buryo igihe cyose iyo baje hagize ushaka icyo yakwaka, icyo akenera muri ibyo biro yahamusanga. Afite abandi bafatanya, ariko niwe uhagarariye ibyo biro by'isanamitima bihoraho, akaba ari ubunyamabanga bwabyo. Bivuga ko abazagira ikibazo cyose bose bazagana uriya mubyeyi. Yego. Padiri mukuru, nagira ngo mubaze, icyo gitekerezo mwagitangiye mute? Mwagitangiye ryari? Mwageze kuki? Ubundi rero umuntu abivuze neza yavuga ko isanamitima ari igikorwa cyatangiranye no kongera gusubira gusenga muri paruwasi ya Nyamata. Ariko noneho by'umwihariko nivuhereyeho ngeze muri paruwasi Mwamikazi w'Intumwa Nyamata, aho ni 2011, niho n'abapadiri twari dufatanyije ubutumwa twatangiye kureba icyo twamarira umuryango w'Imana byagaragara ko wakomerekejwe na Jenoside. Nyamata cyangwa se Bugesera iyo bayivuze umuntu ashatse yayihuza na Jenoside yakorewe Abatutsi guhera muri 1959, aho abatutsi bo mu Rwanda hafi ya bose babaciriye mu Bugesera. Bikaba rwose bizwi ko bahabohereje
bamwe ndetse navuga ngo bari bacitse ku icumu ryo guhunga no kwicwa. Guhera icyo gihe rero Bugesera ikaba yabaye nk'igicumbi cy'urwo rwango rw'ubwoko bumwe n'itotezwa byagiye bigaragara. Ko imyaka yazamukaga niko byarushagaho kugaragara muri 60, 61, 63, cyane cyane mu bitero by'inyenzi, 67, 72, 73, 90 igihe cy'ibyitso, kugeza no muri 92. Mu cyiciro kizakurikiraho tuzabazanira abakoze jenoside muri 92 kuko nabo turabafite. Iyo ni ikindi cyiciro. Muri Nyamata habereye jenoside muri 92 kugeza muri 94, ndetse wanabona ubukana bwayo muri Nyamata ukabona ni ikintu gikomeye cyane, kuko kugeza uyu munsi kiliziya ebyiri, imwe iri ku rwego rwa paruwasi, iyo ni kiliziya ya Nyamata, indi iri ku rwego rwa santarari, kiliziya y'Intarama, nizo zombi zonyine zahariwe ubutumwa bwo kuba urwibutso rwa jenoside. Ibyo rero iyo ugeze muri Nyamata nta kuntu utabona uko kuri kwibikomere, ariko nanone ko abantu bafite icyizere cyo gushaka kubaho. Nguko ku gitekerezo cyaje cyo kuvuga tuti aba bantu twabafasha ku buryo bukomeye gute. Ubwo rero twatangiye 2011 tubyitaho, ariko mu nyigisho, mu biganiro, mu masengesho yo gukizwa, kugeza mu mwaka w'impuhwe z'Imana ubwo twari tumaje gutaha kiliziya ya mbere mu 2015. Mu mwaka wa 2016 muri ya yubiri idasanzwe y'impuhwe z'Imana nibwo twavuze ko tugomba byanze bikunze gushaka ikintu twakora. Ariyo mpamvu twahisemo kuba twakora iki gikorwa cyitwa Isanamitima, rifatanya abantu benshi, rigamije guhuza abakoze jenoside yakorewe Abatutsi n'abayikorewe bahari babana, kubera ibibazo byinshi twabonagamo, cyane cyane bijyanye n'urwikekwe no kwishishanya. Ndetse ubona rwose nubwo bwose bamwe barangije ibihano byabo, wenda baraza kugira ibyo babyivugira, n'abandi bakaba babana, ariko harimo urwikekwe no kwishishanya no gutinyana. Padiri murakoze, turaza kugaruka kuri icyo kibazo tureba imibare byakozwe n'imbuto byagezeho. Nagira ngo mbaze umubyeyi nabo tubwire umurimo w'ubutangiye ryari, ubuntu ute, umurimo mukora buri munsi, ese abantu baracyabagana ari benshi, se muracyabona koko ibyo bikomere mu bantu? Watubwira mu magambo makeya uko ubibona? Murakoze. Jyewe natangiranye naryo kuko n'ubundi nari nsanzwe nkora kuri paruwase. Hanyuma akazi nakoraga iby'isanamitima bitangiye nyine barakampindurira banshyira mu biro ihoraho nyine y'isanamitima. Mbere wabonaga kuko bigitangira baje ari benshi cyane, haba umuvuduko mwinshi kuko byari bikenewe. Wabonaga ko ubuzima butagenda, bamwe nyine bishishanya, ariko kubera ko iyo mpuruza yari ibaye babivuze, abantu baza ari benshi cyane. Ariko n'uyu munsi mbere hari abatinye, haje abaje, ariko hakaba abatinye bavuga bati biriya bintu ntabwo bagiye kongera kudufunga, kandi barafunguwe. Noneho bigezeho babona ekipe ya mbere iraje, babanza kubaha inyigisho hamwe, bigezeho batangira urugendo, inyigisho z'amezi 6. Muri ayo mezi 6 bariga, hari inyigisho zigenda zisimburana buri gihe. Nyuma bagatangira urugendo rwo kujya gutangira kwegera abo basaba imbabazi. Bigezaho ibyo birarangira, habaho igihe cya jiri kubazwa. Noneho ari kujya igihe cyo kubazwa cyahuzaga abakoze jenoside n'abayikorewe. Ariko nabo abayikorewe babanjije guhabwa inyigisho kugira ngo nabo abagiye kubasanga bazabasange bazi icyo bagiye gukora, be kubishisha kuko hari ukwishishanya. Nuko byagenze rero. Nyuma hari abakomerewe bwa mbere bari benshi cyane, 160 n'abandi. Hanyuma habaho icyo gice kibamo kabiri kuko harimo abatari bashoboye gutambuka muri iyo jiri twabakoresheje. Ntabwo bashoboye gutambuka bose, hariho abatari bujuje ibyangombwa bisabwa byo gusaba imbabazi, kwegera abo bahemukiye. Noneho barasibira. Nyuma hashize nk'amezi 3 barakomorerwa nanone nabo. Icyo kibi cyiciro cya mbere cyarimo abantu barenze 200 hamwe.
murakoze padiri kuri ndumva bavuga byo gusibira byo kumukomorerwa byo gusibira ibyo bintu ni biki yego magambo make mbere yuko dukomeza ubundi ukuntu izo nyigisho ziteye z'isanamitima zigamije ibintu bibiri. Icya mbere ni ukubanisha neza abanyarwanda bazira ibikomere. Kuvuga ikintu kuvuga ngo rwa rwikekwe kwa kwishishanya bigashira, imbabazi, ubumwe n'ubwiyunge. Ariko icya kabiri ari nacyo wenda numva kikomeye cyane ni ugusubiza mu muryango w'abakristu abagaragaweho nko gutatira igihango cya batisimu bari barahawe, hanyuma bakitwara ku buryo bunyuranyije n'abatisimu bahawe, bakora icyaha cy'indengakamere cyitwa jenoside, hanyuma mu by'ukuri hakaba nta kintu kigaragara cyari cyarabaye kibasubiza mu muryango w'abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo ni icyo gikorwa kinagamije kongera gusubiza mu muryango w'abakristu abakristu baguye ku mugaragaro. Byari ngombwa ko rero bakorerwa umuhango wo kubabyutsa ku mugaragaro. Tukaba tugendera ku mahame shingiro abiri. Irya mbere ni uko mu by'ukuri iyo ujyanye ituro ni uko nguko Bibiliya ivuga, Ivanjiri uko yanditswe na Matayo umutwe wa 5 murongo wa 23 kugeza ku wa 24. Nuko rero nujyana ituro ryawe imbere ku rutambiro, wagera imbere y'urutambiro ukahibukira ko uwo muva indimwe mufitanye akantu, rekera ituro ryawe aho ngaho imbere y'urutambiro, ubanza usubira inyuma ujye kwigorora na mugenzi wawe, hanyuma ubone kugaruka uture ituro ryawe noneho ryakirwe wigoroye. Akoze padiri, turagaruka kuri iyo nyigisho nziza cyane. Ahubwo nagira ngo mukanya uze kuduha urugero, ariko nagira ngo mbanze ngusabe tugaragarize abakristo mwazanye, abantu baza gutanga ubuhamya batwibwire. Turi kumwe rero n'abavandimwe banyuze mu rugendo rw'isanamitima, nagira ngo batwibwire. Nitwa Ndayambaje Christophe, nkomoka mu murenge wa Mwogo, akagari ka Rugunga, umudugudu wa Kagerero. Hategekimana Theoneste, umurenge ni Mwogo, akagari ka Rugunga, umudugudu wa Nyarukombe. Bakaba rero ari abahagarariye, nakwita ngo bahagarariye abantu bahemukiranye, bari baziranye, baturanye, atari ukuvuga ngo yamwishe cyangwa se yamuhemukiye atamuzi. Yagiye guhiga Christophe, aramuzana mugeze aho bari bamutumye ko amuzana, hanyuma bagombaga kumwica bamujugunye mu ruzi, kuvuga ngo rw'Akagera, uruzi rw'Akagera, abari umuboha muhambiramo amabuye kugira ngo ndetse atazageraho akoga akaba yazamuka hejuru, hanyuma muramujugunya mu ruzi. Kubw'amahirwe rero kubwa Nyagasani aramurokora, nyuma bakaba bariyunze ubabanye nk'abavandimwe. Nagira ngo n'abavandimwe batwibwire. Nitwa Mukarumanzi Claudette, nkaba ndi mu kagari ka Murama, umudugudu wa Rutobotobo, mu Bugesera, Nyamata, murenge wa Nyamata mu Bugesera. Njyewe nitwa Ntambara Jean Claude, ntuye mu murenge wa Nyamata, akagari ka Kanazi, mu mudugudu wa Musagara, mu karere ka Bugesera. Abavandimwe nabo banyuze mu rugendo rw'isanamitima, bakaba Ntambara ahagarariye cyangwa se ari mu cyimbo cy'abantu bishe abantu benshi. Yari umupolisi wa komine, afite imbunda, agenda ahantu henshi hose, afite imbaraga ahabwa n'amategeko ndetse anahagarikiwe. Akaba rero yarishe abantu benshi, ariko nyuma aza kwihana. Mu bo yishe rero harimo abazi, harimo n'abatamenye, kubera uwo murimo yakoraga, cyane cyane kuri umupolisi ushinzwe kurinda abantu no kubacunga umutekano wabo, akaba ari wo bica. Hanyuma mu bo rero yishe, nduzi ko ari ukwica Claudette Mukarumanzi nawe akaba arimo. Urumva ko siwe wenyine, ni benshi, ariko uyu munsi niwe uhagaze ahangaha
Claudette akaba ari umwe muri ba bantu bishe mu by'ukuri banga gupfa, ibisare cyangwa se inkovu ibikomere biragaragara ku mubiri byinshi, bimwe harimo ibya ntambara, imihoro, ibibatira by'imbunda, hanyuma ariko biriya biba byerekana n'ibikomere ku mutima, ariko akarenga uwo mubabaro we nyuma yo gukurikirana izo nyigisho no kwemera ko Imana ariyo koko igengana muntu, akababarira. Uyu munsi akaba abana na ntambara, mu by'ukuri wamwishe akamuzi ko yapfuye, ubu bakaba abana nk'abavandimwe, nk'inshuti, ndetse nka wa wundi w'inkoramutima ye. Reka tugere kuri abavandimwe nabo bagiye bafite umwihariko. Turahera kuri Ndayisaba Emmanuel, batwibwira aho utuye. Nitwa Ndayisaba Emmanuel, navukiye mu karere ka Bugesera, umurenge wa Nyamata, akagari ka Nyamata ville, mu mudugudu wa Gasenga ya kabiri. Emmanuel Ndayisaba rero afite umwihariko wo kuba yarinjiye muri jenoside kiri umusore, afite imbaraga, uwo bakunze kugendana kuba bari kumwe. Bari bariganye ku kigo kimwe, amezi neza, aramwica, musanga mu rufunzo rwa Nyamata, aho bakundaga kwita CND cyangwa se Kimpiri, ni hirya Ntarama. Aramwica, aramutema, muca akaboko, tuzamubona nawe azagera aho aze, akaboko ke karacitse, anamutema na muhoro, asiga yapfuye. Yamuzi neza ko biganye, ariko nyuma Imana ngiye kuvuga ngo iramuzura, aza kubaho. Nyuma rero nabo ubungu bakaba ari abavandimwe pe, banyura hirya no hino batanga ubuhamya bw'uko imbabazi zishoboka, ubumwe n'ubwiyunge bushoboka, ko inyuma y'urupfu ubuzima bushoboka. Turakurikizaho Jerome, nawe nagira ngo twibwire. Nitwa Munyazikwiye Jerome, mvuka mu kagari ka Nyagimika, umurenge wa Musenyi, mu mudugudu wa Kigusa. Jerome afite nawe umwihariko wo kuba atarakoreye jenoside mu Bugesera, yarayikoreye ahandi. Jerome wayikoreye hehe? Jenoside yakorewe Abatutsi banandi mu murenge wa Nyamirambo, ubwo ni cyahoze ari komine Nyarugenge, abatari komine Nyamirambo, hari komine Nyarugenge, ubu ni akagari ka Gatare, ahantu bitaga Kuryanya. Jerome rero amaze kumva ko hari inyigisho zigenewe abakoze jenoside, nta wari ubizi ko yakoze jenoside, we ubwe umutima uramurya, ntawe umushinja, ntawe uvuga ngo wagiye gukora jenoside none warafunguye jya kwiga kwa padiri nk'uko abandi hari abo babishishikarizaga gutyo. Yaraje ati nubwo ntawe unzi, ngewe Imana iranzi, umutima wanjye urimo urandya, sinshobora kubana n'iki kintu, ndaje nanjye ngo mumfashe nsubire mu muryango w'Imana. Yanyuze rero muri urwo rugendo, birumvikana ko yayikoreye kure, ariko byabaye ngombwa ko tujya gushaka abagomba gusaba imbabazi. Jenoside yakorewe Abatutsi banandi mu murenge wa Nyamirambo, ubwo ni cyahoze ari komine Nyarugenge, abatari komine Nyamirambo, hari komine Nyarugenge, ubu ni akagari ka Gatare, ahantu bitaga Kuryanya. Jerome rero amaze kumva ko hari inyigisho zigenewe abakoze jenoside, nta wari ubizi ko yakoze jenoside, we ubwe umutima uramurya, ntawe umushinja, ntawe uvuga ngo wagiye gukora jenoside none warafunguwe jya kwiga kwa padiri nk'uko abandi hari abo babishishikarizaga gutyo. Yaraje ati nubwo ntawe unzi, ngewe Imana iranzi, umutima wanjye urimo urandya, sinshobora kubana n'iki kintu, ndaje nanjye ngo mumfashe nsubire mu muryango w'Imana. Yanyuze rero muri urwo rugendo, birumvikana ko yayikoreye kure, ariko byabaye ngombwa ko tujya gushaka abagomba gusaba imbabazi. Tugira Imana tubona umwe, ariwe honorable senateri Gasamagera Werarisi, ndakeka yarahagarariye abandi bose bari aho ngaho yarari, amuha imbabazi, ariko muri rusange n'abanyarwanda bose bamuhimbaza. Ahagarariye rero abantu bakoreye jenoside ahandi, bakaba baza mu gice badatuyemo, bakaba bajya muri icyo kintu kimeze nko kuvuga ngo nta wamenye. We rero yarabikoze, ndetse
nyuma yo gusubizwa mu muryango w'abakirisitu ubu akaba ari umwe mu bayobozi bacu ayobora santarari. Turakurikizaho icyiciro nanone cyihariye cy'uyu mubyeyi twagira ngo nawe atwibwire cyane cyane aho akomoka, aho atuye. Nanjye nitwa Esperance Nyiragirutwayo, ntuye mu murenge wa Mayange, akagari ka Kibirizi, umudugudu wa Rugazi. Afite rero umwihariko, Esperance afite umwihariko wo kuba ahagarariye abantu bafite ibyaha kenshi batumva ko ari ibyaha. We afite icyaha cy'uko yashinyaguriye ku mugaragaro n'agasuzuguro kenshi imirambo y'abari bamaze kwicirwa mu kiliziya y'i Nyamata. Tuzumva uko byagenze n'uburyo yaje kumva komangwa n'icyo cyaha cyitwa gushinyagurira imirambo, hanyuma nawe akanyura mu nyigisho, hanyuma uyu munsi akaba nawe yariyunze n'abo bose yahemukiye. Uri mu kiganiro Isanamitima tugezweho na Padiri mukuru wa Paruwasi Nyamata Emmanuel, tuzanira itsinda rinini ry'abantu yigishije muri Paruwasi, abagezaho inyigisho nziza yatangiyeho adusobanurira. Ubu rero tugiye kumva ubuhamya bwa Christophe na Theoneste. Theoneste yafashe Christophe amujugunya mu Kagera. Urugendo yakoze, yarafunzwe akatirwa imyaka 11 arayirangiza. Nyuma yaho yarigishije muri Paruwasi ya Nyamata. Nyura mu nzira y'icyaro nyira kugira ngo magere nabatanze nyine ubwo ngubwo. Ubwo narahageze aho hantu, mpageze mpamagara Christophe aranyitaba. Ubwo ndimivayo abaraje, hanyuma mu gihe tukivugavugana babandi babaraje babasanze sinari bwamwice. Ubwo nibwo bahise batutwara twese turagenda. Ubwo turahita tumujyana, tumugereje ahantu hari amabuye, twahise tutoragura amabuye nyine yo kumushyira ku izosi. Ubwo turamujyana tumugejeje ku rukombe rw'uruzi, nibwo habayeho kumuboha. Noneho tumaze kumuboha duhe tumushyiraho n'aya mabuye nyine. Hanyuma cyokora ku bw'amahirwe y'Imana mu kumujugunya mu ruzi kubera umujinya yuko atari yapfuye imbere, ubwo nibwo yagezemo ibyabiwe bimuvuyeho. Ubwo ahita uruzi rugenda rumutera. Ubwo nibwo yaje kuza kugira gute kurokoka. Nakoze ariko Theoneste rero igihe cyarageze ndafungwa, biba ngombwa yuko nirega nemera icyaha. Hanyuma ariko mu gufungurwa kwanjye narafunguwe 2005 nibwo nafunguwe. Mu gufungurwa kwanjye rero ntabwo Christophe ntabwo namwiyumvagamo, nubwo naje kujya kumusaba imbabazi nawe, ariko ntabwo namwiyumvagamo kubera ko numvaga mfite ipfunwe ryo kumureba rero nkumva ntabwo byanyorohera, kuko aho yanyuraga ntabwo nifuzaga kuba nahanyura kubera ubwoba nari mfite. Ariko nibwo igihe cyaje kugera, ubwo nyine byagacaca birarangiye. Ariko igihe kigeze, padiri nibwo yatanze itangazo kuri santarare yacu yuko azabona n'abantu bakoze jenoside. Ubwo igihe cyarageze turagenda turabonana, atubwira icyiza kiri mu kwiyunga n'abantu twahemukiye. Ubwo rero kubera ko numvaga ntagomba kurebana na Christophe, nibwo nabaye wa mbere mu kujya kugira gute mu kujya kumva inyigisho idushishikariza kubana n'abo twahemukiye. Ubwo rero tugize amahirwe
padiri hari igihe yigeze kuduhuza turongera turahura turongera turabonana, noneho uko twagendaga tubonana ni nako twagendaga dushira igishyika. Ubwo rero habayeho kuvuga ngo tujye gusaba imbabazi, ariko umuntu akumva ntiyatinyuka kwegerana n'umuntu yakoreye icyaha nk'icyo ngicyo. Ubwo rero njye byabaye ngombwa niyambaje undi muntu, turajyana kubera ubwo banane mfite, turagenda kwa Christophe cyo gukora aratwakira. Hanyuma ubwo ngubwo noneho Christophe musaba imbabazi, ndetse bwo namubwiye nti padiri wari gushaka kugira ngo uzagende kwiga, ati byo niga ni ibiki, ndamusobanurira. Ubwo cyo kora Christophe ati nzajyana ndebe iyo nyibyo bambwira, kuko inyigisho bazigira ukwabo natwe twazigira ukwacu. Ariko ubwo ngubwo nahavuye aho ngaho ampaye imbabazi arazimpa zisesuye, yari yatumiye naho abandi bantu. Hanyuma turaganira ikiganiro cyiza, hanyuma rwose aravuga ati ndakubohoye, ntukajye ugenda ufite ipfunwe muri njyewe, ati nawe ninzajya nkugeraho uzajye unyibonamo. Hanyuma rero ku itariki niba ari 8 nibwo twakomore hari ku 8 z'ukwa mbere 2017 nibwo baturambureho ibiganza. Nuko uyu nguyu anje nyuma arambyara, ubu n'umubyeyi wanjye. Ubu ni ukuvuga ngo ikintu nkennye cyose iyo hari ikintu afite aramfasha. N'ubu ngubu mperutse gufusha umugore, ariko ubu ngubu mu rugo buri kamwe kose nta kibazo, araza akamfasha n'umugore we ndetse nawe akaza, byose mbego ukabona nta kibazo. Murakoze. Tubonese nagira ngo nkubaze, wamujyanye mu Kagera mu bihe bya Jenoside, ariko yarasanzwe umuturanyi wawe, mwari muturanye kuri kungana iki, mwari muziranye imiryango, harani masano se mwari mufitanye. Hanyuma kandi nagira ngo nkubaze, nyuma yaho uravuga uti nagenda nagipfunwe, kandi wari warakatiwe, wari warahanwe, ariko ukomeza kugenda n'ipfunwe kubera icyaha wakoze. Isanamitima mwagejejwe na padiri, wumva ryarakubohoyeho iki? Nubwo watubwiye nyine ko Theoneste yabaye n'umubyeyi wawe, ariko mu mutima wawe uyu munsi wiyumva ute? Yumvamo mu mutima wanjye birumvikana ko icyo gihe nyine hariho kumwishisha, ariko kubera ziriya nyigisho ubu nta bwishishanye buhari, ku mpamvu z'uko mwibonamo nawe akanyibonamo. Kandi ni ukuvuga ibimenyetso byo binagaragara, kuko niba icyo gihe tutaravuganaga singiwe nawe ntazi wanjye, yewe niba hari icyo nkennye nkaba ntatinyuka kukimubwira, none nsigaye nkimubwira akakimfashamo. Christophe, umvise ubuhamya bwa Theoneste yakujugunya mu Kagera, bari muturanye muziranye mu bihe bya Jenoside, ariko uwanyura atanze asoje avuga yuko uyu munsi kuri umubyeyi we musangira byose, ndetse wamubyaye no muri batisimu. Kugira ngo tubwire urwo rugendo akujugunya mu Kagera, nyuma yaho ko wiyumvaga, mwarahuraga, wamubona gute? Isanamitima none hurije byagenze bite? Murakoze. Nibyo kuko mu gihe cya Jenoside yabaye mfite imyaka 13, nari nkiri muto cyane. Igihe cyaje kuba ngombwa duhaguruka aho twari dutuye, duhungira ku musozi wa Kayumba uri hejuru ya Nyamata. Tuza kuhahurira n'ibitero byinshi cyane biraturabuza, biza ko nk'uko tuza gusubira mu gifunzo kiri munsi y'aho twari dutuye. Ubuzima bwo mu rufunzo n'amazi kuko yari menshi, byaje kuba ngombwa ko tujye musozi. Ngiye musozi nza kujya mu rugo rw'umuturanyi twari duturanye. Umuturanyi aranyakira, anshyira munsi y'urutara, noneho biza kumenyekana ko ndiyo nari mpamaze iminsi.
ayo masaha ya saa 10 kuko nibwo yajemo yataka inzu zari inzu z'ibigonyi ati ndashaka umwana wo kwa Senja urahanga uwari umpishe arahakana ati nta muntu urimo byaje kuba ngombwa ko bamaze kuba benshi habaho imbaraga ndavumubwiye nti aho kugira ngo bakwicane nanjye reka nsohoke banyice nakundi naje gusohoka maze gusohoka biba ngo ko bamfata baramarukana bangiza ku ruzi bibatoragwa amabuye kunshyiraho igihe cyaje kugera rero baramboha bamboheye inyuma izi ntuguru rutugu n'uru byahuriye inyuma banshyiraho ya mabuye baraterura bajugunya mu ruzi kubw'amahirwe amabuye amvuyeho uruzi rwankojeje hasi kuzimu rongera ruranterera bansubije hasi inshuro 3 barunkiza hagati akagera kari karimo intumbi nyinshi cyane zari nyinshi ku buryo bwose ushoboka kuko ni nayo nzira abantu benshi bicwaga abenshi muzi ko bagiye batabwa muri ayo mazi nakoze ibirometero birenga 6 mu mazi kubw'amahirwe uruzi ruragenda runyegeka hakurya ubu ni mu karere ka Kicukiro ubwo ngeze hakurya habaye gufatira ibyatsi inyuma Nyabarongo kuko ari igeze hejuru nakoresha ku buryo bwose navamo aho mviriye mu ruzi igihe cyaje kugera ndagenda kuko umugozi uri wandiye niba muzi nka ko ntibe yariwe n'ikizirika amaboko yamaze kubyimba gatana umugozi wari wambohereje wamvuyemo mu masaa 9 n'igihe banduke saa 12 za mu gitondo umugozi wamvuyemo hafi mu masaa 10 z'umugoroba naje kurara aho ngaho uruzi bandarukize nkomeza kuhangana n'ibitero aho ibitero birangiriye inkotanyi zituhoje nuko narokotse 2005 gacacira baye imaze kuba 2010 gutyo gatanga ngaho nibwo gacaca zari zimoziwe Theoneste aza kunsa tuza kujya muri gacaca tugeze muri gacaca kuko akaba yarafunguwe amaze gufungurwa aza kunsa imbabazi aje kunsa imbabazi ariko ndavuga n'ubundi ndamuhaye za mbabazi zimwe nyine nk'umuntu n'ubundi ndavuga ni kuzimwima n'ubundi yarabaye yarangije igihano n'ubundi byose kimwe okay ntinda kwaba ariko ari ukugira ngo mbona mvuye mu maso byo kugira ngo yo kujya ntera ibibazo ari muturanye twari duturanye imbabazi ndazimuhaye ariko ari ukuvuga ngo abiwe nanjye mbi wanjye numvaga ntagomba gukandagira iwe natagomba gukandagira iwanjye igihe cyaje kugera twibera muri ubwo buzima biza kuba ngombwa ko Paruwasi ya Nyamata ifuza abantu bakoze ibyaha bya jenoside bafungirwa amasakaramentu ati mubanze mugende musaba imbabazi bamwahemukiye igihe cyaje kugera rero abaho inyigisho bo ba Theoneste babanjeyo aza kumbwira ati padiri ati hari inyigisho dufite ati kandi padiri yakudutumye kubera ko atari jye nyine na bamwe mu bacitse ku icumu turi kumwe twese twabigize urwamenyo tutereka tugerageze tugereyo turebe turagenda tumaze kugenda twatangiye tugezeho baratwakira hanyuma dutangira inyigisho gutyo ariko tutarumva ikibazo cyari cyo atariko yanambwe ko nongera tongera tukabasaba imbabazi ese muri gacaca sinakubara izindi imbabazi wumva unsaba niziki numva ko ibyo muri gacaca binahagije ariko numva ko agomba kuko nanya habo kwanjye nibyo koko twifashe inyigisho mu gihe cy'amezi 6 izo nyigisho bamwe muri twe twumvaga imiti miremeriwe nta wumva utagera mu rugo rw'umuntu umva mutavugana inyigisho turazifata imitima irabohoka habaho kuruka mu mitima navuga ngo zatugira umumaro rwose igihe ikintu gishoboka kugira ngo
nabo muri izo nyigisho nabo niko bazifataga kugira ngo bigaragare ko tugiye kubaha umukoro, nimugende musabe imbabazi abo mwahemukiye, hanyuma kandi muduhe ikimenyetso cy'uko koko mwagezeyo. Harazaga ati mugende mubagaragariza ibikorwa by'urukundo. Rwose pe ngiye kubona mbona umugabo sinzi ikibazo nari mfite, umugabo nari ndimo mpinga, ngiye kubona mbona umugabo araje anyohereje abakozi bangahe, baraje baramfashije, ati hari runaka tuze tugufashe. Bari bakozi 3. Umuntu koko mbona umuntu koko aragaruka mu buryo mbona koko imbabazi ansaba, noneho nibwo yambwira ati zira mbabazi zo muri Gacaca ntabwo zari zihagije, izo nemerwa kugusaba nisi. Umuntu mbona rwose uko duhuye buri munsi nkabona aranyereka umutima, nkabona umugabo we yarahindutse, nkabona rwose afite umutima wo kunyegera. Ubwo rwose kugira ngo uzegere umuntu wakoreye ibikorwa nk'ibyo kugira ngo uzatinye kumwegera byabaga ari ikibazo. None na bene bakavuga ati uriya muntu wegera ntabwo umuzi, ati uzi n'ibyo wamukoreye. Abantu bakamuterwa, navuga none ntange rwose ngeze aho nanjye numva ndagenda mwakira igihe cyaje kugera rero y'amezi 6 ashize, kuko twize amasomo menshi cyane y'uburyo umuntu yakabaye abaho. Nimutababarira abantu namwe ntimuzababarirwa. Rwose ngeze aho ndabyumva, ndumva inyigisho, mbona n'ukuntu umugabo anyegera, rwose umugabo ndamubohora. Ubu ni umuntu tubanye neza nta kibazo, aransura nkamusura, yagira ibibazo nkamufasha, nawe afite ikindi akamfasha. Ni nabyo koko ejo bundi yagize ibyaga apfusha umugore, turabana nta kibazo mfitanye nawe, abana biwe baraza bakansura, abiwanjye bakajyayo. Rwose isanamitima ryabaye ryiza ku ruhande wanamugiye muri batisima. Icyo gihe no kuvuga ngo umunsi wo bakomorerwa wari umunsi mukuru uhambaye. Hari inzego z'ubuyobozi mu rwego, inzego nkuru z'igihugu zari zihari. Ubwo rero habayeho byabaye nko kongera kuvuka bwa kabiri. Christophe rero mubanye neza rero na Theoneste, mubanye neza, muraturanye birumvikana, mubanye neza nk'abanyarwanda, mubanye neza nk'abakristo. Mu magambo nk'abiri cyangwa 3 n'izengisho, naye magambo nk'abiri 3 wasigaranye mu nyigisho padiri yaguhaye ugenderaho mu buzima bwawe bwo kubabarira no kuba Theoneste aragusabye imbabazi. Mu nyigisho twafashe harimo inyigisho batwigisomo bita uruhinja, ukuntu uruhinja rukuvuka n'ukuntu ruzamuka n'ibyo rukenera kugira ngo rubeho. Iryo somo ryaramfashije cyane. Nyuma ikindi nibuka twaba twarizemo n'ubumuntu. Umuntu uko umuntu akwiye kubana na mugenzi we. Ayo masomo yaranyubatse. Noneho ikiri nakongeraho, rimwe na rimwe harimo abantu bamwe muri twe batumvaga ibyo turimo, bati muracyari kumwe, muracyajyana n'abari abantu bakoze biriya bintu, ariko bamwe benshi bamaze kugenda bahinduka. Twigiyemo ibintu byinshi cyane. Ariko Christophe, urugendo rwabaye rurerure kandi rwiza, murabanye neza rwose nta kibazo mfitanye nawe, cyiza cy'ubumwe n'ubwiyunge. Ariko ukaba waratubwiye ko mwafashwe nyine n'isanamitima n'inyigisho padiri mukuru wa paruwasi Nyamata yabagejejeho. Murakoze. Turi kumwe na Claudette, turi kumwe na Ntambara, nabo bafite ubuhamya bukomeye. Claudette mureba afite igikomere gikomeye ku mutwe, aza kutubwira uko byagenze, araza kutubwira urugendo n'ahandi henshi, araza kutubwira urugendo yanyuze muri jenoside. Ariko nyuma yaho baratubwira urugendo noneho bakoze n'isanamitima, uko padiri mukuru yabahuje, inyigisho yabahaye, uko bombi batinyutse kuvugana. Uyu munsi mukaba muri kumwe. Claudette, watangira twibwira aho wari uri, magambo make uko byagenze. Murakoze, nitwa Claudette. Ubuhamya buriya bw'abantu bacitse ku icumu ni bwinshi, n'inzira y'umusaraba twanyuzemo ni nyinshi, ariko kubera ko haba hari iminota nyine niyo mpamvu tugomba kubangura.
njyewe jenoside yabaye mfite imyaka 13 wacu ni mu Bugesera bantemeye mu kiliziya cya Nyamata hano ku mutwe na hano mu musatsi mu gihorihori na hano no mu mugongo ni henshi cyane ariko twari tubayeho nabi ntabwo na bivuga ni byinshi igihe cyarageze muri uko kwirukanka no kururongotana naje guhura na Claude yitwa Claude Ntambara. Claude nawe namubonye kuri parwa ntuze kuri komine arimo kurasa abantu njya mu kiliziya nongeye kumubona bwa kabiri duhura twarahuye. Claude yangiriye nabi natemwe n'abantu 7 ariko Claude ni wambabarije ubuzima ni wambabarije umubiri biteye ubwoba dore ahantu yankoreye. Claude yambabarije ubuzima aha niho imyenda irahisha ni byinshi cyane kuva Claude dutandukana bahise banjugunya no muri wese nabyo n'ubundi buhamya kubuvuga. Claude niwe gutemye hose. Claude yantemye aha honyine ariko asigaze ko birangiye nyuma ya Selimani irakora vuye Claude pasteur w'inkindi Jean niwe wamuhamagaye wagiye kwica abantu bari muri paroisse muri kiliziya ya Kayenzi mu Pentecote agiye kubica agenda azi ko andangije ariko ntabwo yarandangije kuko ariko numvaga nanjye narangize sibye ko Imana yahabaye bahise nahise ngenda umuhungu wundi afungira irema wari wariyise Yuda yahise nta muri wese kuko ubuzima bwo muri wese n'ubundi buzima. Igihe kiragera jenoside irabirarangira nkurana umujinya nkurana umunabi nkurana agahinda nkurana kwigunga akenshi n'umuryango wanjye bari nari nkusize aho ngaho mu kiliziya muri make nakuze nabi. Igihe kiragera naje kumenyana na padiri njye nta waje kunyigisha naje kumenyana na padiri twagiye kwibuka padiri tugenda tubiganira musabye lift mu modoka tugiye kwibuka tugenda tubiganira nibwo yampaga audience ngambwa ngo nzamubare musure byabaye ngombwa yuko musura nkazanye musura ariko numvaga ntasubira kwa padiri nibyo nahaboneye. Byukuri igihe cyarageze kubera zino ngaruka narivuzaga cyane bikabije padiri nibwo yaje kumpamagara ambwira ko hari amasengesho y'isanamitima naragiye ngenda mu gihiriri abandi abacitse ku icumu twigaga ukwacu abikoze jenoside bakiga kwabo nanjye nizema ariko nkumva ntibindimo habe na rimwe ariko nkumva nta gahunda nabona ntambara ndibuka umunsi wa mbere duhura twahuriye ahantu mu muhanda yambaye bota twayigare sinjya mbyibagirwa bahise banjyana kwa muganga kwa ko mubonye gusa numvaga ko mubona ari icyaha kuri ngewe. Umunsi umwe ntabwo nari niteguye ko abo babohereje muri quartier kutureba. Umunsi umwe ngiye kwa mbona umwana wanjye arampamagaye ngo mama ngo ari umuhungu wakwandikiye ndebye mbona ni Ntambara Jean Claude kandi nitwa Claudette niba uzi igikomere nagize n'iryo zina naratenguwe nikubita hasi hari mu muhanda ndatekereza nti uyu muntu ampamagariye iki ubu anyandike yari yanditseho nimero ze za telefone yanditseho n'amazina ye ndangije nshira kubukwe ndamuhamagara arambwa ngo waracyari hafi yanjye ngo arekagaruka yaragarutse ntabwo namwinjije mu rugo mu byukuri byinshi cyane Ntambara wanjye yaje inshuro 7 yaje inshuro 6 inshuro ya 6 namuhamagariye abaturanyi ngo yarabivuga uyu muntu iki kintu kirashaka kongera kumpemukira koko kubera ko ngewe hari igihe umuntu adashaka kuvuga ku itangazamakuru ibyamubayeho byose iki kintu kirashaka kumpemukira koko. Abaturanyi baraje twicaranye ku rubaraza Ntambara yaratarinjira mu nzu yanjye ariko ku nshuro ya nyuma njya kumubabarira yazanye n'umugore
aza kunsaba imbabazi azanye n'umugore, ubwo nibwo twagiye mu nzu muri salo, hari n'undi yari yariciye nyina duturanye, ubwo nawe naramutumije, Ntambara dusaba imbabazi twese, Ntambara turasimuha. Ni ukuri uwo munsi nibwo navuze ngo hari ijambo njya mbona cyane cyane avuga ngo njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka, yazanye n'umugore we. Ubwo numva imbabazi naho zavuye, kandi hari irindi jambo twize mu byo twize, batubwiye ati tuzabazwa ibyo twakoze ntituzabazwa ibyo twakorewe. Kandi nareba imyaka yanjye nkavuga nti ejo nshobora gupfa, ejo mu isanduka ntawe uzamfasha ubuzima. Reka naho ngaho nabitangiriye, ariko Ntambara ndumva mu bavandimwe nanjye ndimo, n'umugore witwa Claudette. Ntambara yaje kenshi, yaje inshuro zirenze 6, ya 7 uramwakira. Muraturanye hafi? Ntabwo ari hafi, ubu murasurana, ariko noneho yego mubanye neza. Hanyuma mu mutima wawe icyo gikomere wari ufite, waramubona gukitura hasi, mu rwayo wari ufite mu mutima wawe umeze ute? Ufite amahoro? Mbora nkuko nababwiye, Ntambara yabaye icyambu cy'ubuzima bwanjye na padiri mukuru, kuko njye nababwiye ngo natemwe n'abantu 7. Uwishe musaza wanjye n'abana 7 batuye haruguru yanjye. Najyaga mubona nkasirana kugeza igihe nigeze kubwira padiri niba byibuka, namubwiye wampa ubuzima nkava i Nyamata nkajya wenda nk'Ibutare cyangwa nkajya hehe, nkumva ntabwo nshaka guturana nabo. Witwa Banguka Bernard wantemye hano ari hariya. Abo bose ni abantu bansazaga, ariko Ntambara yaza mu buzima bwanjye ntabwo mbabona nk'uko, kandi ntuye ku muhanda, barihitira nkabona ko nibisanzwe. Mu mutima wanjye warabohotse, stress zo mu mutwe zarashize, kuko nta bitaro bitamfitiye ifishi muri iki gihugu nabyo, ariko kuva nabonana n'uyu mugabo nta kibazo, numva byaroroshye kandi numva bitazanagaruka. Bakoze Bwana Ntambara, wabaye umupolisi muri komine Kanzenze. Komine Kanzenze habaye jenoside ku rwego rwo hejuru. Batubwira urugendo wanyuzemo, wafunzwe imyaka ingahe? Njyewe wari warihanye muri Gacaca, igitekerezo cyo guhura na Claudette cyaje gite? Wabonanye n'izo, wahuriye he n'izo nyigisho za padiri mukuru wa paruwasi ya Nyamata? Byagenze bite? yajyana bampaye bankata imyaka 20 muri Gacaca. Yaguko nareze nemera icyaha, barankaturira habyo bitaga isubika gifungo, bampaye isubika y'imyaka 6, sigana imyaka 14. Imyaka 14 narakuze, harimo n'imirimo simbura gifungo ifitiye igihugu akamaro bitaga tije. Ntangire bwo ngubwo njyewe jenoside yabaye n'umupolisi wa komine Kanzenze. Muri komine Kanzenze hari abantu benshi bo mu bwoko bw'Abatutsi bari bahatuye. Ubwo rero gitangira indege ya Habyarimana ikimanuka, habaye inoza Abatutsi barahunga, kuko iwacu muri 1992 hari harabereye igerageza rya jenoside, n'ubundi Abatutsi bahungira kuri paruwasi ya Nyamata, barahaba baza kugira ngo basubira mu ngo zabo. None 1994 jenoside ibaye noneho yo kwica, n'ubundi Abatutsi bahungiye, kuko bose barahunze noneho mu masigiteri ngo ari imirenge yose bahungiye kuri komine ya Kanzenze, abandi bajya kuri paruwasi, abandi bajya hari kuri bya superfecture ya Bugesera no mu Kibikira. Bese abantu bwo bw'Abatutsi bose bari baraje bahungira ngo Nyamata. Muri hari ku itariki 11 z'ukwezi kwa 4 haje abayobozi bayoboraga mu Bugesera, harimo umukoloneli wayoboraga ikigo cya gisirikare cy'Igako witwaga Munyarwanda Mafenias, hari superfecture ya Bugesera witwaga Gasana Juma,
burugumesitiri wa komine Kanzenze Twagatanazi Bernard, hari n'umwajida wayoboraga abajandarume babaga i Nyamata witwaga Sebazungu. Icyo gihe ku itariki 11 hazindutse abasirikare baje nijoro nko mu masaa 10 za nijoro, Nyamata yose barayigota, begose batangira kurasa amasaa 11, ariko barasaga muri Nyamata hirya kugira ngo abantu bari bahari b'abatutsi n'ubundi bazi kuri komine tuzi ko nuko tubicira hamwe. Ubwo baraje bateranira kuri komine bose, abo bayobozi bari bahari bavuga ngo nta mututsi n'umwe dushaka hano, tubona ari imirambo. Ubwo twebwe abapolisi ba komine Kanzenze, abasirikare bari bavuga ko sinzi bari abasirikare benshi cyane bari baje mu mabisi n'abajandarume n'abantu b'abahutu b'interahamwe barafite intwaro gakondo. Ubwo nibwo twagiye mu bantu rero turica turarasa, abafite imoro baratema, abica afite za ntambongano barica, bari barangwa kuri komine. Cyangwa yuko n'abari bari kuri paruwasi tujyayo, ndetse bari bari Nyamata hose tujya kubica. Noneho nyuma hariho abantu bagendaga baducika bajya kwisha mu misozi hirya mu munoza aho bajya baturuka. Ubwo nabwo turabakurikira aho bagendaga babihisha. Nibwo naje gusanga Claudette hano yarari hano kuri kariyeri hano bita Ikayenzi, urusengero rwa ADPR, aho pasiteri witwa Kabunkindi. Noneho ahantu nari mpari kumwe n'abandi bapolisi, haza kuza umudamu ati muze mbereke iwanjye hari inyenzi. Icyo gihe abatutsi babitaga ngo ni inyenzi. Ndagenda nabo twatiri kumwe, araza twinjira ahantu muri salo, agatunga urutoki gutya. Claudette yari ari ahantu nkara muri rido. Noneho nkwiye gutya rido mbona mubonye nayo yicaye. Icyo gihe afite ibikomere, hari abagiye bamutema. Ubwo nanjye ndamusonga nkoresheje imbunda, ndamusonga neza kumwisha, musigaho ngaho arambaraye mu nzu. Tongera turagenda nyine dukorwa mu gikorwa twakoraga cyo kwica. Njyewe ntabwo nari muzi, ngo turagenda gutyo kuzajya dukomeza guhiga hirya no hino mu masegiteri ahantu babaga abatutsi bagabisha, kugeza ubwo FPR ije kubohoza turahunga tujya muri Kongo. Ubwo iki gihe yaje kujya muri Kongo, igihe FPR iza gucyura abantu, njye ntabwo nahise ntahuka, nabaje kujya mu mashyamba yo muri Kongo. Njya muri iki gihe yari Alire uni FDLR, ariko nyuma nza kuza kugaruka ndataha. Natashye ku bushake bwanjye maze kumenya amakuru yo mu Rwanda, ndaza njya hariya mu Mutobo mfata amahugurwa ndiga, hanyuma ndataha. Icyo gihe ntashye nahuye n'igihe habaga ikusanyamakuru rya Gacaca. Ariko icyo gihe ko inyigisho mbi twari dufite mu ishyamba, umutima wanjye n'undi wari umutima w'igitsire. Ko inyigisho mbi twigaga mu ishyamba, ko abatutsi n'ubundi abagome, ntashye n'ubundi nta mututsi navuganaga nawe. Niyo twahuraga mu nzira yanyuraga hariya nanjye nkanyura hano tutaganira. Igihe ikusanyamakuru rihari, ntabwo natangaga amakuru ariko sinyasobanure neza. Abana njyewe nagiye mu bwicanyi kuri komine za Ntarama nica, ariko ntabwo uricyo gusa ntasobanure nakoze iki n'iki nakoze iki n'iki. Ubwo baza kugeza igihe cyo kuburana, baza kunkatera imyaka nabwiye 20. Ariko ko nabisobanuraga bavuga ati niba yavuze kwishana kuri komine arabyemera, niba yagiye mu bitaro Intarama arabyemera, niba yagiye Kayumba ku Murama byose ahagaragaza ko yahageze. Ubwo baje kumpera iyo myaka nza kurekoramwe icyo gihano ndayirangiza. Nangije 2015 nije n'ubundi nta mututsi navuganaga nawe. Navuga ngo gusa nti barankatiye ndanje igihano
kambeho mu rugo nta kibazo. Noneho ariko ubwo ngubwo nasengeraga muri Kiliziya Gatolika. Noneho baza gutanga amatangazo rero ngo abantu bakoze jenoside barangije igihano babyemera bazaze kuri paruwasi. Icyo gihe turagenda hamwe n'abandi twiga inyigisho za mbere. None bavuga ko none tugiye kuzafata inyigisho z'amezi 6. Ubwo gihe cyarageze rero dutangira kwiga amasomo y'isanamitima. Muri amasomo y'isanamitima ni amasomo meza cyane. Hari igitabo bagenda batwigisha ya etape ya mbere akabiri gutyo, nibyo bigenda bikumara ubwoba bikagusubiza umuntu. Kwiga ukamenya noneho icyaha wakoze icyo ari cyo. Ngo ugiye nabaga aho hose nabaga navuga nti ngewe nisha abantu, ariko nge nitegeko nabikoraga mpagarikiwe. Nge nk'abana nta cyaha nakoze, ahubwo abayobozi batuyoboraga nibo bakagombye kubazwa ibyo nakoze. Ariko izo nyigisho z'isanamitima tuzize nazije gusanga ari nge wakoze icyaha ubwanjye, atari abo ngabo bantegekaga ngo gurya, kuko nanjye nago nafite uburenganzira nkanga gukora ibyo bari batubwiye. None isanamitima rituma nemera icyaha kuri nge wagikoze. Twiga tuza kugeza igihe cyo kujya gusaba imbabazi, kuko ngewe nk'aho hose nagendaga hari mu bantu, kandi nge ntabwo bari abantu benshi. Sinaga nzi ubuharo kuri komine cyangwa nka Claudette twahuriye aho ngaho, nge ntabwo, ariko sinari muzi. Bo babaga banzi bati iyi nguyu yararana aha ngaha turasa, iyi nguyu yararana aha ngaha turasa. None nza gusaba imbabazi mu Kiliziya. Ngewe nakoze ubwicanyi aha n'aha n'aha, uzi ko yaba ahari yaraharokokeye cyangwa afite umuryango w'abantu bahapfiriye mu mimbabazi. Ni ubwo buryo rero naje kubona Claudette n'abandi tuza guhura, noneho bampaye imbabazi. Mu by'ukuri bishe abantu benshi utazi n'umubare, ni benshi. Aho hose twagendaga twica abantu no gusaba imbabazi byasabye ko nsaba imbabazi mu ruhame. Noneho hakazajya haboneka abantu ati wanyica umubyeyi cyangwa abavandimwe cyangwa na Claudette niwe wonyine nabonye nishe akabasha kubaho. Claudette yavuze ko wagiye iwe inshuro 6, iya karindwi nibwo yakwakiriye. Wumvaga umeze ute mu mutima? Wumvaga ushaka iki? Ngewe cyatumye njya kenshi ntabwo ari na Claudette wenyine, aho nagiye hose nsaba imbabazi, kuko ntabwo ari wenyine nasabye imbabazi. Nta namwe nigeze ngenda umunsi umwe ngo bazire. Cyanteraga imbaraga zo kugira ngo ngende inshuro ya mbere banyamagane, nkagenda kabiri bakanyamagana, iyo amasomo y'isanamitima twize. Niyo yamagwe neza ati rwose narakosheje nisha abantu, ngomba kubasaba imbabazi kugira ngo bamborere n'Imana impe imbabazi. Cyanteraga rero izo mbaraga n'ayo masomo y'isanamitima. Ubu banyute na Claudette rero, banyute n'abandi wiciye n'abandi bavandimwe. Claudette tubanye neza. Ubwo abo bose nasabye imbabazi kugira ngo nkomorerwe, baje kumpagarira bamujyana muri batisima. Mbese kugira ngo dukomorerwe haba ibintu, batanga amatangazo bati Ntambara Jean Claude azigiye gukomorerwa, amara ukwezi, noneho akazajya baranga mu Kiliziya, kugira ngo abantu bose bumve yuko abantu bose nahemukiye niciye ko bose nabagezeho. Iyo hari umuntu utagezeho akaza aravuga ati ngewe yakoze ibi ngibi ariko nigeze aza kunsaba imbabazi. Muri icyo gihe amatangazo yaje gutambuka, kuko abantu bose mbese n'abagiye banyuramo basaba imbabazi. Kuri umunsi wo gukomorerwa rero baza banabika biganza bandakomorerwa. Noneho nyuma tumaze gukomorerwa, handi masomo twize iminsi 3. Amasomo yuko niba twarahawe imbabazi
bitagarukiye aho ngaho, cya kiraro cye cyaracitse tudasurana, cyangwa niba wanyura hano gutya ku muhanda akagenda nanjye nkagenda, ko tugomba noneho guhura tugasurana buri munsi, ntibe cya gihe cyo gukomorwa gusa ngo yaraje arampagararira birangira aho ngaho. Ubwo rero ayo masomo twize iminsi 3 nayo ni ingirakamaro cyane. Noneho niyo yatinyiraga umuntu noneho buri munsi nkajya kumusura, nakaza kumusura, umudamu wanjye nawe akajyayo, ni inshuti gutyo, mbese babantu urujya n'uruza turasurana. Ntambara uyu nguyu wenda ubu yarakize, ariko yari afite ubugome ndengakamere. Ubu duhagaze wenda mu Rwanda ruryoshye, ariko yari afite ubugome ndengakamere. Mu by'ukuri njyewe nari nahishwe n'umuntu nyine sinsubiye inyuma, ariko ni wamuhamagaye nyine araza arashwanya gusa. Ariko no mu nkovu ndwara, iyi nkovu ni imbabaza mu buzima. Mu by'ukuri ntabwo nabona icyo mvuga, ariko ntambara yari umugome, ariko yabaye umwana mwiza. Imana izamubare tuzajya mu ijoro tutongeye kugira ikiduhungabanya. Murakoze. Murakoze. Ntabwo ndi bubivuge byose, sinabirangiza, ariko buri kwezi kwa 4 kuva nagera i Nyamata, ni ukuvuga guhera 2012, tugira igihe cyo kwibuka kandi kibamo iminsi igoye cyane, ndetse ku buryo rwose mbere nabonaga hari ihungabana ryinshi. Iyo twabaga mu nyigisho haba habaye misa, ndibuka ko Claudette bwa mbere mubona namubonye yahungabanye. Cyo ni kimwe, ntabwo twavuganye. Ku rwibutso rw'Inyamata hari habera igitambo cy'Ukaristiya twibutse, ahungabana rwose ku buryo bagombye kumuba hafi. Reka rero umwaka ukurikiyeho, ubwo ni nka 2013, tujye kwibuka, kwibukira Intarama. Abajyaga ku Rufunzo ntabwo bari benshi, ariko nje najyagayo, aho hantu harokokeye abantu ndabyibuka. Mu kugaruka ko nari natwaye imodoka, ntabwo yajyagamo abantu benshi, ariko nashoboraga guha lift abantu nka 4. Claudette nawe rero ansaba lift, ndamubwira ntabwo ngusiga njyamo. Tuza rero tuganira n'abandi bari aho. Akenshi mu gihe cya Jenoside tuba turimo kuvugana ibijyanye n'ibikomere kanaka ubuhamya yatanze ko byagukozeho. Ntangazwa rero no kubona umudamu ukiri mutoya wifitemo ubugome wumva atababarira. Nicyo kintu cyankuruye muri we. Ariko nanone ubona mu by'ukuri hari ukuntu ushobora kumva umuntu wifitemo imbaraga, cyangwa se wifitemo kuba yarabuze umurangira inzira. Claudette uko tuganira nkumva n'umuntu ufite umutima unangiye cyane. Ntabwo yatinyaga rwose kuvuga abahutu bose nabitiranya n'intera hamwe, ubona ari ibikomere biza gusa biza. Rero iyo umuntu ugize Imana kumva kuvuga kwe hari ikintu birimo kuguha nk'ubutumwa, kuko uvuze wese utatse wese ngewe mba numva arimo gusa naho arimo kundembuza. Byabaye ngombwa ko mubwira ntuzaze kunsura, ndaha ngaha arankundira, aza yikinira yibaza ibyo padiri amushakira. Tubi inshuti gutyo, akaza simushyire mu biro, akaza muri salo, tugasangira ku meza. 2013, 2014, 2015 niho wenda twari dutangiye n'inyigisho mu by'ukuri, isengesho ryo gukizwa ibikomere. Padiri Bardi niwe waradufashije. 2016 rero mubona hamagaye natumyeho, nawe yararimo kuko twari tumaze kumenyerana. Ubona hari uburyo atangiye kumva ko nawe yakongera akaba muzima, yifitemo imbaraga umuntu yafata.
nuko nguko ibyakurikiyeho nawe n'urugamba yarwanye kugira ngo byari byo byose hari ugufasha umuntu ariko hari no kumureka noneho nawe akarwana n'amarangamutima ye cyane cyane iyo ahuye n'uwo yahemukiye kuko ntago yari abazi wenda ko ari abakirisitu ariko inyigisho za mbere twakoze z'icyumweru cyo twita ngo ni umwiherero w'icyumweru ubanziriza ayo mezi 6 y'isanamitima nizo zatumye ahura n'abambere muri uko guhungabana kwe rero muri uko gushakisha uburyo yakwakira nawe ubuzima kuko ubuzima ntabwo ari buhari wa mugani kenshi yabaga ari mu bitaro kandi kubera ibikomere bya jenoside by'umutima n'iby'umubiri ngira n'Imana rero ko iki gikorwa cya mbere twagifashijemo na Padiri Ubaridi nawe asa naho amufashije anamusabira nawe yumvagize ishyaka cyane ryo kuba yagaruka mu nzira y'Imana nta nubwo yahabwaga amasakaramentu ubwo nyuma yo gukomorera ba Jean Claude Ntambara no kumubyara nduzi ko ari kumubyara kuko nibo babazana nawe aravuga ati nanjye ngomba kugarukira Imana nawe arongera ariga nyuma rwose ubwo ni nka 2018 nawe agarukira Imana ni ubuhamya burebure wenda bw'imibanire ariko n'umuvandimwe ariko nabo babigize mu ruhare nuko nguko byagenze mushumba utega amatwi intama kumva ugatanga imbaraga zose kugira ngo zigire ubuzima Claudette rero wagize ibikomere byinshi ndetse wari mu kiliziya Kinyamata wigeze kutubwira ko wagize igikomere cyo kumva utasubira mu kiliziya apadiri abikomojeho mu kiliziya hano abawe biciwe nawe baruri ubu wumva umeze ute mu mutima nyuma y'ibinyigisho no kwakirwa na padiri mukuru wasubiye mu kiliziya urahazwa uhabwa amasakaramentu mu mutima utuje watubwira iki n'inzira ijya kwa padiri hari igihe umuntu apfa bikaba ngombwa yuko bamuherekeza akamucisha kwa padiri hari igiti cy'umugano cyabaga kwa padiri nicyo nicaragamo numvaga ntazasubirayo n'umunsi umwe ariko nyuma yabwo abicanyi basanze mu kiliziya bakanema nkahasiga abanjye bangana gutya ndi umwana wa 14 ngewe nkahasiga abanjye bangana barya nkatenka kurura mva ntibikunda nibabeho basenge Imana yabo ngiye ntabwo nzasubirayo haba ubukwe singeremo haba iki singeyo ariko nta n'ahandi wajyaga gusengera najyaga gusenga muri dini umuhutu yanyigisha gutya nkahita nsohoka nkumva nta nubwo nigeze mbyumva umuntu waturutse hanze yanyigisha ntibura ntazazi ibyari byo nawe bari dubwe yinjira mu kiliziya aza kutwigisha ese buriya n'uwahehe mbona se ngiye kuki bamenye bakanyica bakatumenya buriya si wewe buriya nkumva nibyo nawe twegeranye nkabumvisha uriya ariko ndumva byarankamutsemo ubwo Ntambara amaze kwakirwa nanjye byabaye ngombwa yuko mfata icyemezo Ntambara yambohoye umutima nanjye mfashe icyemezo nk'icyo ngicyo nkoresha ikirori cyo kubatizwa umugore we niwe waje aza kumfasha nk'uwakoresheje ikirori umugore aza kumfasha na Ntambara maze imiryango yanjye ati kiriya kintu ntabwo tugaruka ntabwo tumushaka ukuru wanjye ndibuka yanjyanye inyuma y'igikoni yarambwira ati ndakwiyamye Ntambara we ndagenda ndamubwira nti njye n'inzu yanjye tuzakora Uwiteka ntabwo avuga njye n'umuryango wanjye niba ubitabishaka genda njye na Ntambara n'umugore turabikora ariko nukuri ndibuka ko batuje tukanabyina ngo niki cyatuma nta gushimira Nyagasani no mu ndirimbo no mu kintu cyanyinjije mu kiliziya indirimbo yanyinjije mu kiliziya cyane narayikunze kuko ndibuka ko harimo benshi nahasize mu kiliziya hariya ariko ngiye nkahafa kandi nkanabyara nkaho mbaze nkongera nkashibuka tumva nta kindi kintu nshinja Imana turacyari kuri Pacis TV aho twumvise ubuhamya bw'abantu banyuranye bari mu itsinda rinini ryakiriye ibikomere muri paruwasi ya Nyamata aho
bakurikiranye inyigisho z'isanamitima bahawe na padiri mukuru wa paruwasi ya Nyamata, padiri Nsengiyumva Emmanuel. Turi kumwe, tukaba rero dushimira umurimo wakozwe kandi ugikomeza. Padiri, sinzi niba hari akajambo wavuga ko ubuhamya bumaze kuvugwa bwose. munsi rwa buri gihe, ariko mu rugendo mu by'ukuri ugufasha kurugenda ni Nyagasani, ni nawe ugufata akaboko, abandi bose ni ibikoresho bye, kandi numva ariho hakomeye cyane kuko hari umutagatifu rwose wagize ati ikuzo ry'Imana ni umuntu muzima kandi ukomeye, uwo niwo uhamya Nyagasani. Ni icyo ngicyo kigamijwe. Nkaba rero tunashimira mu by'ukuri n'abanyuze muri urwo rugendo kuko bagize imbaraga, ngira ngo mwabyumvise, ari ba Theoneste, ari ba Jean Claude Ntambara, bagize umuhate wo kumva bashakisha Imana ndetse no gukira, bagashyiramo imbaraga zose. Nabo turabashimira. Tugiye gusoza iki kiganiro cyacu, ariko ni ikiganiro cya mbere, n'igice cya mbere. Hari abantu benshi batweretse tugitangira baza gukomeza baduha ubuhamya, ariko turakora ikiganiro cya kabiri, tukaba turaritse abantu batureba ko bazakomeza kureba ikiganiro cya kabiri bumva ubuhamya bw'abavandimwe bacu twari kumwe mu kiganiro cya mbere. Murakoze.